Ese wari uzi ko abagabo bashaka abagore babyibushye bishima inshuro zirenze 10 kurusha abandi? Ikibazo wakibaza, ese koko abagore babyibushye nibo batuma abagabo babo bishima? Ubu ni ubushakashatsi bwakwirakwiye mu binyamakuru bikomeye by'imyidagaduro ku isi, bitera benshi kwibaza, ese koko ibiro by'umugore bifite aho bihuriye n'ibyishimo by'umugabo we? Reka tubirebere hamwe tunamenye icyo siyansi bivugaho. Ubundi ibi byose byatangiye ubwo hageraga hanze amakuru avuga ko kaminuza ikomeye muri Mexico yitwa UNAM yakoze ubushakashatsi budasanzwe. Izo nzobere zavugaga ko abagore bafite umubiri munini bagira urugwiro, batagorana mu mushyikirano kandi bazi kugaragariza abagabo babo urukundo nta buryarya. Ayo makuru yavugaga kandi ko ubu bwuzu n'uburyo basabana bituma umugabo arushaho kwisanzura, agaseka cyane ndetse ngo akaba yanarama kurusha abandi bagabo. Ese koko nibyo nawe ni kubyumva? Ariko se reka tugaruke ku kuri kw'ibintu. Ubundi abahanga mu mitekerereze ya muntu bavuga ko ibyishimo by'umutima bidapimwa hagendewe ku ngano y'umuntu. Ubushakashatsi nyabwo bwerekana ko ibyishimo by'urugo bitubakira ku kintu cyo hanze nk'ibiro cyangwa uburebure, ahubwo byubakira ku nkingi eshatu arizo kwicara mugasabana, gushyigikirana mu bihe bikomeye ndetse no kwizerana. Isomo wakura muri iyi nkuru ni uko niba wari uri gushaka umugore ubyibushye gusa kugira ngo nawe wishime, menya ko ibyishimo bitari mu biro ahubwo biri mu mutima w'umuntu uhisemo gushaka. Icy'ingenzi si uko umugore wawe angana, ahubwo ni uburyo mwembi mufatanya kubaka ibyishimo byanyu bya buri munsi.